Twebwe uko tubyifuza nk'abaturage b'umudugudu wa Nyacyonga. Hari umuyobozi w'isiba arya nose babahita ngo iki bahita damiye bamwirukane mu isibo yacu agende kuko adufata nk'inka na zose zigikubitwa uwo bita Emmanuel aveho umuyobozi wacu w'umudugudu turamwemera n'uw'umutekano ariko abo bandi bose baratuzengereje birirwa bahiga abantu n'ibiti birirwa mu bagore bacu nta kazi bagira ngo batwereke ko bagiye ku kazi barya ari uko tuvuye ku kazi turabasabye nk'abantu muvugira abaturage mugende mutuvugire ko abo bantu tutabashaka ubwo twageragaho Nyiramisago Claudine yahondaguriwe na ba mutwara sibo harimo Habimana Emmanuel ndetse na Damiani twasanze Nyiramisago ngo yagiye kwitabwaho n'abaganga ngo kuko yavanywe aha ngaha ari indembe ariko bamwe mu baturage baganiriye natwe ndetse banavuga ko bafite amakuru bavuga ko ngo intandaro z'ibi ari uko Nyiramisago yasabwe n'aba batwara sibo yuko bakabaye baryamana ngo Nyiramisago akanga kuryamana nabo ngo bitewe n'uko mu gihe cyo gutanga ibiryo muri gahunda yaguma mu rugo barasibo bihereye abandi ngo Nyiramisago ntibamurebere ihumye bashaka kuryamana nawe ngo yababere ibamba akaba ariyo ntandaro yo kumukubita kugeza ubwo ngo bamujyanye kwa muganga bikekwa ko yaba yamenwe nyababyeyi nicyo abaturage baheraho basaba ko bakagombye gukurikiranwa bwangu ndetse ngo bakanabiryozwa ngo dore kumwe muri abo batwara sibo kugeza kuri ubu ngubu ngo yaba yamaze gukingirwa ikibaba akaba yakuyemo ake karenge ngo ngo bakubise ngo metrisi bayimenye cye cyabyimbye kigeririye ngiyewe mpageze nsanga umuntu aryamye hano nsanga ngo bamwishe ngo bamenye metrisi ngo bamutwara sibo bamukubise ubwo nsanga abaturage bakoze umwigaragambye hano hose baharuzuye ngo bagiye kuzana ngo mutwara sibo bamukubise mutwara sibo baje bamuteruye mu ntoki bamufasha imipira ngo naze ajyane umuntu kwa muganga ubwo mutwara sibo akavuga ati ngiye ntago mujyana kwa muganga atabamukubise barahari undi mutwara sibo wamukubise ngo yarari hano haraguru bahise bamucikisha baravuga ngo nagende ahubwo bafata umunyerondo ngo niwe ubyihishe inyuma kandi abamukubise bahari ubwo ndahe naravuga se mwahamagaye ngo bamujyane kwa muganga ubwo noneho ndahe naravuga se abayobozi barahari atabayobozi ntabo ati nta n'umwe uhari ariko mu mutekano atuye hano hepfo yahisaza abona abaturage bakoze imyigaragambyo banga kuhava ngamujijije ibiryo byo muri covid atamuhaye ntibyamujijije ntibyazize nta kindi bamukubitiye mu kabari kari hano haraguru niba bamutwara sibona n'abashinzwe umutekano batagufasha akaba aribo bakubita abaturage baratuzengereje mutwara sibo ni ukubisa umuturage we ngo kubera ko atamuhaye ibiryo ubwo yaramugwaye inzika nicyo yamujijije kubera kwigwa amutangaza hano akigwa avuga yuko yamwimye ibiryo ngo kandi ngo nyine ubwo gahunda kwaje ubwo rero nicyo bamujijije bamujyana mwako kabari bajya kumuhondaguriramo Tini Damiye na Manuel ati njyewe Damiye yaje arambwira ati yarari kunywa ngo iri atangawizi yo mu gipipiri arahati ati ngize Imana ndakubonye kwirirwa unuka ngo nakwimye ibiryo arangije aramubwira ati njyewe ibiryo warabinyimye n'ubu nabigusubiriramo aba aramwahutse aramukubise n'uwo ngongo ni Emmanuel arangije uwo mumama yiruka bahunga ahita azararyama bukeye mu gitondo nibwo ngo yagiye kweguka kugera hanze biranga ubwo tuba turahuruye nyine dusanga koko yanegekaye turamwetsa usibye kino kibazo abaturage bagaragaza bo muri uyu mudugudu wa Nyacyonga mu kagari ka Kagasa ho mu murenge wa Gahanga banasaba ko imyitwarire nk'iyi ngiyi itakagombye kuranga abayobozi ngo kubera yuko iyo bakoze ibi n'abandi babireberaho bagasaba ko bakagombye kuzaza kuburanishirizwa mu ruhame n'uyu wakingiwe ikibaba akaba yakurikiranwa bwangu ndetse n'umwe mu baturage ngo wafashe ifoto ubwo Nyiramisago yahondagurwaga na ba mutwara sibo wajyanywe n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu gufungwa azira ifoto yafashe ngo akaba yarenganurwa ubwo nibwo bahise bahamagara kuri ribu barangije bakimara kuvuga ko mutwara sibo bamufasha abaturage bari bumwiciremo aho nibwo bahise ribu ihitiza kugira ute gukora ibya kuza gufata uwo muntu bafatana Emmanuel baramujyana uwari uri gufotora ngo atange amakuru nayo bahise bamwambika amipingo baramujyana ubu rero ubuvugizi bwacu ndabona sinzi aho twabukura kugira ngo abaturage muri rusange babone umutekano bakeneye niyo utaba ijana ku ijana ariko hakazamwe agahenge bomi ibyihebe impamvu ntangije iryo jambo nuko ibibazo bibashije kuvukira muri uyu mutugudu ababikoze babidedembye ko bishakiye wahamagara ubuyobozi bubashije kuba bukwegereye ngo bugufashe
nabo ntibakumve ugasanga turahamagara mu nzego zo hejuru batagakwiriye kumva icyo kibazo giturutse mu baturage ahubwo gikwiriye guturuka mu buyobozi butwegereye niyo mpamvu mbashije kuwita umudugudu w'ibyihebe bishatse kuvuga ngo uwo muntu koko yarakubiswe akubitwa ari umuntu utari ugukwiriye kuba yagakubiswe mu mudugudu kuko niyo umusazi ari muri kaburimbo imodoka ikaza ntabwo ugomba kugonga wa musazi ahubwo ugomba kumubererekera ukareba inzira ugomba kunyura kugira ngo atambuke none ubu buryo tumutunzemo nk'abaturage tumutunze nk'umuntu twifatiye aho ntacyo yica nta n'icyo abasha gukiza niyo wabikora uri umuyobozi ukavuga ati nguhanishije urushyi rumwe cyangwa ikebyiri ukigendera nta nkurikizi byagira ariko noneho iyo ukoze amarorerwa yo gufata uri umuyobozi ukakubita umuntu w'umubyeyi wabyaye ugakubita igice cyo hasi ubushaka kumugaza ntabwo ubushaka ko agomba kuba yakabayeho ariko muri uwo mwanya ubutabazi igihe butugereyeho mu bintu byabaye ninjoro kandi ubu twatabaje kuva nk'isaha y'isaa tatu kugeza isaha y'isaa tanu bakagera hano aka kanya ubu muhageze mubisikaniye hari imba mwana we simbizi urumva ko aho ngaho dufite akarengane kenshi nta kintu kibasha kuba kiteganyirijwe umudugudu muri rusange ngo abaturage babashe kukibona banezerewe ahubwo bakibona ari uko hajemo agahangane kuko nawe ndumva baramuhaye ibi bya hybride bibasha kuba bibasha gusayidira abaturage mu gihe cy'ibi byiza turimo bamuha mu buryo budasobanutse abibona nabi abasha no kwisereranga avuga ati abantu banyima ibiryo mfite abana runaka ubu koko se barabinyima bazawe avuga amagambo menshi nyine kuko tumuzi nyine tumwakira gutyo ariko siwe wenyine hari n'abandi bitabashije kunyura ariko umuntu yiha agaciro akavuga ati ngana iturize nta kundi niyo umudugudu witwa umudugudu wa Nyacyonga umurenge ni Gahanga akagari ni Kagasa niyo mpamvu rero aha dutuye tuhatuye buri muntu wese agomba kwirinda umwe akavuga ati aho kugira ngo ndege nzaregwa agakora ikikorwa byisweho kugira ngo arege we wazaregwa urumva ko ari urwego rw'iki rw'ubwihebe ubu rero ubuvugizi bwacu ndabona sinzi aho twabukura kugira ngo abaturage muri rusange babone umutekano bakeneye niyo utabijana ku ijana ariko hakazamwe agahenge kuri uru rusobe rw'ibibazo ndetse n'agahinda abaturage batewe n'inkoni zakubiswe uyu mubyeyi kugeza ubwo bikegwa ko yaba yangijwe nyababyeyi twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga Rutubuke Emmanuel atubwira ko ari mu nama ariko ashimangira ko koko kino kibazo cyabaye aba bamutwara sibo bake kwa gukubita uyu mugore umwe ngo akaba yaburi wirengero bakaba gikomeje kumushakisha nawe uyu mugore nyiramisaga akaba yoherejwe ku bitaro Kacyiru kugira ngo yitabweho n'abaganga ndetse anafatwe ibizami hamenyekane nimba koko yaba yangijwe bene aka kageni abakoze aya mahano bakayaryozwa turacyagerageza kuvugana n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu kugira ngo batubwire nimba n'uyu mutwara sibo wundi bikekwa ko yaba yaburi wirengero yaba yamaze gutabwa muri yombi nicyo bagiye gufasha uyu bikekwa ko yafashe ifoto nawe akajya gufungwa ibyo abaturage bafata nk'akarengane ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cataka ikibazo cy'imyitwarire bakubita abaturage ntago kivuzwe muri aka gace gusa kuko ari n'ikibazo cyanagarutswe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney aho yavuze ko muri iki gihe hakajijwe ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 abayobozi batagomba guhutaza abaturage ndetse n'abaturage bagomba kubahiriza aya mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ni inkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndayiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kicukiro.